Nyuma y'imyaka isaga 26 ari ku isoko ry'Uruganda, izina rya Sina Gerard ryongeye kugaruka mu nkuru y'ibibazo by'ibinyobwa bitujuje ubuziranenge mu Rwanda. Igice cy'uruganda rwe cyakoraga inzoga z'akarusho cyahagaritswe. Umwe n'ubundi mu bakozi bari bashinzwe umusaruro w'izi nzoga nawe atabwa muri yombi atyo. Kandi mu gihe iperereza rigikomeje, havutse ikibazo gikomeye mu by'ukuri gishobora kugira ingaruka kuri Sina Gerard ubwe ari we Nyir'Uruganda rwafunzwe. Ese ikibazo kizaguma ku mukozi wafashwe n'ishami ry'uruganda ryahagaritswe, cyangwa se iperereza rizagera no kuri Nyir'Uruganda ubwe? Igisubizo ni yego. Magingo ya makuru avuga ko iperereza rikomeje kandi ko rishobora kugeza muri gereza abarimo Sina Gerard, kuko Sina Gerard niwe Nyir'Uruganda rwakoraga ibitujuje ubuziranenge, niwe Nyir'Uruganda rwafunzwe. Bivugwa ko rwakoraga ibintu byagiraga ingaruka zikomeye cyane ku buzima bw'abaturage, kandi si we Nyir'Uruganda gusa waba ufunzwe, nubwo atarafite uruhare mu ikorwa ry'urwo ruganda, nubwo wenda atahoraga imbere muri urwo ruganda ahakorerwa izo nzoga, ariko niwe wari ufite ubushobozi bwo kuvuga uti iyi nzoga ni sawa, reka tuyishyire ku isoko. Rero ibyo ngibyo amategeko mu by'ukuri hari icyo amuteganyiriza. Ndagira ngo rero iyi nkuru mu by'ukuri tuyinjiremo, kuko hari ibibazo byinshi ukwiye gusubizwa ku bigendanye n'izi nzoga z'akarusho zari zimaze imyaka myinshi ku isoko, ariko zikaba zafunzwe mu buryo butunguranye. Ubu rero igice cy'ingenzi cyane cy'ubucuruzi bwe mu by'ukuri cyahagaritswe. Izina ry'uruganda riri mu makuru y'ibikorwa by'iperereza, kandi hari n'abakozi bari mu maboko y'inzego z'ubugenzacyaha. Ibi ngibi rero byamushyize nanone mu kaga, kuko kuba ibindi binyobwa akorera muri uru ruganda rwe rwa Enterprise Urwibutso nabyo kuri ubu ngubu bishobora kuba bigiye gukorwaho iperereza, harebwe niba nabyo bikorwa mu buryo bwujuje ubuziranenge. Nubwo ari ibinyobwa bidasindisha, ariko hari ibindi binyobwa bidasindisha by'imitobe byagiye bifungwa mu bihe bitandukanye, kubera ko bikorwa mu buryo butubahirije amategeko y'u Rwanda, ndetse bikorwa mu buryo bushobora gushyira ubuzima mu kaga abaturage babinywa. Reka rero aya makuru tuyinjiremo wiyumvire rwose ingingo z'amategeko zirebana n'iyi ngingo ikomeje kugunga Sina Gerard wari umaze imyaka myinshi asohora iyi nzoga y'akarusho. Ni inzoga mu by'ukuri yari imaze imyaka myinshi, nawe tekereza kuva muri 1999 hafi aho ngaho nibwo uruganda rwa Enterprise Urwibutso rwafunguye rutangira gukora ibinyobwa bitandukanye birimo n'akarusho kafunzwe. Ntabwo rero akarusho ahanini ari inzoga y'ubwoko bumwe, ahubwo inzoga Sina Gerard akora zikubiye mu moko atatu, harimo wine ndetse n'iyi ngiyi yakorwaga hifashishijwe ibitoki. Rero niyo nzoga yari isigaye ku isoko ry'u Rwanda ikorwa mu bitoki, kuko inzoga gakondo zose zari zarafunzwe. Rero iya Sina Gerard nayo yahise ifungwa. Si yo gusa rero yafunzwe, na za zindi zikorwa mu mizabibu yita ngo ni wine nazo zafunzwe, zakuwe ku isoko. Ikaze rero cyane hano kuri Kivuland News, gukora kuri subscribe nibyo bizagufasha gucana kubiri no kubura amakuru mashya ndetse n'inkuru zizewe utasanga ahandi. Urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha REB rwerekanye abantu 16 bakurikiranyweho uruhare mu gukora ibinyobwa bitujuje ubuziranenge. Muri abo rero harimo abantu bafite aho bahuriye n'inganda zitandukanye, harimo n'umukozi wa Enterprise Urwibutso ya Sina Gerard. Uyu rero yarashinzwe umusaruro mu gice cy'uruganda gikora ibinyobwa bisembuye. RIB rero yatangaje ko abantu bafashwe bakurikiranyweho ibyaha 4 birimo guha umuntu ikintu gishobora mu by'ukuri kwica ubuzima, guhimba cyangwa gukoresha inyandiko mpimbano, kunyereza umutungo no kwigomeka ku buyobozi. Ibi ngibi rero ni nabyo umukozi wa Sina Gerard ari gushinjwa. Niba umukozi wa Sina Gerard ari gushinjwa ibi byaha, mu gihe bimuhamye biragira ingaruka kuri boss we, biragira ingaruka kuri Nyir'Uruganda. Ibi ngibi rero, ibi byaha byose rero nta cyaha na kimwe kiri munsi y'imyaka 3 gusa, ariko igihano abo bose bafashwe cyane cyane n'uruganda rwa Sina Gerard abarukoreraga nawe ubwe, igihano bashobora guhabwa ntabwo kiri munsi y'imyaka 5. Umuvugizi rero wa RIB Dr Murangira Bitsiriri yavuze ko abantu berekanywe bahuriye ku kibazo cya ethanol. Abenshi n'ubundi bahuriye kuri iki kibazo cya ethanol, gusa ariko hari n'izindi nganda zagiye zifungwa bitewe no kuba
bitewe no kuba inzoga bakora batazikora mu buryo bwujuje ubuziranenge. nka Sina Gerard amakuru avuga ko inzoga ze yandikagaho ko zifite volute ya 14%, ariko nyamara kandi ugiye gukora ubugenzuzi usanga volute yayo iri hejuru cyane ya 14%. RIB rero yatangaje ko mu gihugu hose mu by'ukuri byibuze hafashwe abantu bagera kuri 80 mu gihe iperereza rigikomeje. Hari abandi rero bashobora n'ubundi gutabwa muri yombi. Ariko nanone muri iyi nkuru igice cy'ingenzi cyane ni cy'umukozi wa Sina Gerard, dore ko ari nayo ngingo niyemeje ko twagarukaho, kuko n'ubundi gufatwa kwe byahise bishyira mu by'ukuri igice cyenga inzoga cya Enterprise Urwibutso mu bibazo, atari ukuvuga ngo ni igice gikora inzoga, ahubwo n'igice cyose cyenga yaba imitobe n'ibindi bitandukanye. Sina Gerard rero amaze imyaka isaga 26 akora ibikorwa by'ubucuruzi binyuze muri Enterprise Urwibutso. Uruganda rwe rero rukora ibicuruzwa bitandukanye, hari imitobe y'agashya, akabanga, amandazi n'ibindi biribwa. Ariko igice cyihariye cyakoraga ibinyobwa bisembuye cy'akarusho, muri ibyo binyobwa harimo n'ubundi akarusho banana wine, ari rwo rwagwa rw'ibitoki rwari rukunzwe cyane, ndetse na divayi zitandukanye zakorwaga mu mizabibu. Rero izo divayi harimo akarusho red sweet wine, akarusho white dry wine ndetse na malt wine. Nizo divayi n'ubundi zakorwaga n'uru ruganda rwa Sina Gerard. Ibi bicuruzwa rero byari bimaze imyaka myinshi cyane ku isoko ry'u Rwanda, ariko mu buryo butunguranye n'ubundi zahise zikurwa ku isoko nyuma y'imyaka myinshi cyane ziri ku isoko. Wenda urugero rwa hafi naguha nuko izi nganda zose zafunzwe, yaba za Ingufu Gin, yaba za Kiwingu, ziriya nzoga zahagaritswe ku isoko ry'u Rwanda, nta nimwe yari imaze imyaka myinshi ikorera ku butaka bw'u Rwanda kandi ibicuruzwa byabo bikunzwe cyane. Sina Gerard niwe wari umaze igihe kirekire cyane, inzoga ye yari imaze imyaka mike ya vuba ahangaha. Ni iyi ngiyi y'akarusho ikorwa mu bitoki, urwarwa rw'ibitoki ariko ruri VIP. Ni inzoga n'ubundi yasohokaga iri muri kane. Iyi nzoga rero yari imaze imyaka itari munsi ya 15 kuko ni ya 2012 rero yafunzwe, ntabwo izigera yongera kugaruka ku isoko. Izindi rero ni za mbere ya 2012, birumvikana ni inzoga mu by'ukuri zari zimaze igihe kirekera cyane n'ubundi ku isoko ry'u Rwanda. Rero bamwe baribaza bati ese hirengagijwe igihe yari amaze ku isoko? Nibwo bwa mbere bari bibutse kujya kumukuraho ubugenzuzi barebe niba ibyo akora byujuje ubuziranenge. Mu by'ukuri nuko Sina Gerard atari ubwa mbere wenda yaba akozweho ubugenzuzi barebe niba akora ibyujuje ubuziranenge, ariko nuko uyu munsi aribwo amategeko yamugonze, kandi ni nabwo ibyaha n'ubundi byagaragaye ko yabikoze kandi ko yarenze ku mategeko. Ibi ngibi rero bishobora guturuka n'ubundi kuba yaragiye ahinduranya abakozi, akazana abadafite wenda uburambe cyangwa se abadokora ibintu babikunze banabyitayeho neza. Ibyo ngibyo rero bikaba ari byo byamushyize mu kaga. Nanone ibi ngibi bigaturuka no kuba nawe atarigeze yita ku ruganda rwe rw'akarusho. Ikintu cy'ingenzi rero nuko n'ubundi tutavuga ko uruganda rwa Sina Gerard rwose rwafunzwe, kuko n'ubundi igice cyakoraga ibinyobwa bisembuye nicyo n'ubundi cyahagaritswe nk'uko nakomeje kubikubwira. Ariko nanone ibi ngibi byatumye n'igice gikora ibigendanye n'imitobe nacyo mu by'ukuri gitangira kugibwaho amakenga, aho amakuru avuga ko nacyo kigiye kubanza gusuzumwa barebe niba ibyo gikora bikorwa mu buryo bwujuje ubuziranenge. Rero ashobora n'ubundi gufata umwanzuro wihuse, bamwe wenda mu bakozi barimo bashobora kumushyira mu bibazo akaba abashyize ku ruhande, n'ibindi bibazo birimo wenda by'amasoko akabikosora. Icyo gihe uruganda rwe rukora imitobe rushobora gukomeza gukora. So rero ibindi bice bya Enterprise Urwibutso bikora imitobe, ibiribwa n'ibirungo n'ibindi bitandukanye, mu by'ukuri kugeza n'izi saha byo biracyakomeje gukora. Rero mu bugenzuzi butunguranye bwakozwe n'inzego zibishinzwe, igice cyenga inzoga cya Enterprise Urwibutso cyagaragayemo ibibazo by'ubuziranenge. Ibibazo byagaragaye byari bifitanye isano n'uburyo ibinyobwa byakorwaga, isuku y'ibikoresho ndetse n'ibipimo by'umusaruro.
hari kandi ibibazo by'uko bimwe mu bipimo by'umusaruro bitari bihuye n'ibyari biteganyijwe ku bicuruzwa. Ibyo nibyo n'ubundi byatumye igice cyenga inzoga gihagarikwa. Ni ngombwa rero kandi kumenya ko kuba uruganda rumaze imyaka isaga 26 ku isoko bitavuga ko ubuziranenge bw'ibicuruzwa byarwo mu by'ukuri buhoraho iteka ko bihora bimeze neza. Icyemezo cyafashwe n'ubundi gishingiye kubyo abagenzuzi basanze mu bugenzuzi bwa vuba. No kuvuga ko ikibazo cyarebaga uko umusaruro wari umeze nuko wakozwe igihe ubugenzuzi bwakorwaga atari amateka y'uruganda. RIB rero yavuze ko abantu yerekanye muri iki kibazo bahuriye nanone ku kibazo cy'ibinyabutabire bya ethanol. Ariko nanone kuri Sina Gerard amakuru ariho agomba gutandukanywa neza. Enterprise urwibutso isanzwe izwi cyane ku kwenga urwagwa rw'ibitoki na divayi zikorwa binyuze mu buryo bwo gutunganya no gusembura umusaruro. Ntabwo rero dukwiye n'ubundi kuvuga ko ifungwa ry'igice cyenga inzoga cya Sina Gerard cyatewe ahanini n'ikibazo cya ethanol nk'uko byagaragajwe ku zindi nganda, keretse n'ubundi ibyo byemejwe wenda n'inzego. Ariko nanone birashoboka ko ziriya nzoga bashobora gushyiramo ethanol mu rwego rwo kongera umusemburo, mu rwego rwo kongera ubukana bw'izo nzoga. Kuba rero umukozi w'uruganda yarafashwe ntabwo mu by'ukuri none twavuga ko bita bivuga ko Sina Gerard nawe afite icyaha. Ahanini ibingibi bituruka ku masezerano Sina Gerard aba afitanye n'uwo mukozi. Hari igihe umukozi aba ari we wakoze amakosa mu masezerano wenda bari bafitanye, bakavuga uti uyu mukozi afite ububasha bwo kugenzura ibikorwa n'uru ruganda, ukwemeza ko produit ishyirwa ku isoko n'ibindi bitandukanye. Ariko nanone kuba ari nyiri uruganda nibisobanura ko iperereza ridashobora kumugeraho. Mu by'ukuri by'aka kanya Sina Gerard aratekanye kuko n'ubundi umukozi we bisa nkaho yamubereye igitambo, kuko umukozi we bitewe n'amasezerano bari bafitanye niwe wabanje gutabwa muri yombi. Iperereza rero rya RIB rizabanza kureba uruhare rwa buri muntu, bazabanza barebe niba Sina Gerard nawe yaragize uruhare cyangwa se niba mu masezerano afitanye n'uwo mukozi hari icyo amategeko ashobora kumugongaho. Niba rero iperereza ryasanze ikibazo cyaratewe n'abakozi bari bashinzwe ibiva mu ruganda kandi nta ruhare rw'ubuyobozi rwagaragaye, abakozi bireba nibo bonyine bashobora n'ubundi kuzabazwa ibyo bakoze. Ariko niba bigaragaye ko nyiri uruganda yabigezemo uruhare, nko kwemeza ko ikinyobwa gigomba gushyirwa ku isoko, nko kwemeza ko n'ubundi yizeye ubuziranenge bwacyo, icyo gihe rwose amategeko aramureba nta kabuza, ahubwo bikaba ngombwa ko babandi bamukoreraga bo bashobora gufungurwa. Ariko niba n'ubundi hagaragaye ibimenyetso by'uko hari ibyemezo byafashwe ku rwego rw'ubuyobozi cyangwa se ko Sina Gerard ubwe yaba yaragize uruhare mu buryo mu by'ukuri bwuzuye, iperereza ryamugonga nawe akaba yatangira gukurikiranwa n'amategeko. Niyo mpamvu rero uyu munsi tutavuga ko wenda Sina Gerard agomba gufatwa cyangwa se agomba gukurikiranwa n'amategeko, kuko n'ubundi iperereza rizava mu bizabazwa abakozi b'uru ruganda, niryo rizanzura niba Sina Gerard icyaha kimuhama ko nawe yagize uruhare mu gukwirakwiza ibi binyobwa atitaye ku buziranenge bwabyo, ubundi ahita atangira gukurikiranwa n'amategeko abafunzwe atyo. Rero hari ikindi kibazo gikomeye cyane kiri inyuma y'ifungwa ry'ishami ryenga inzoga muri uruganda rwa Enterprise urwibutso. Nta kindi rero ni ubucuruzi. Inzoga z'akarusho zari mu bicuruzwa by'ingenzi bya Enterprise urwibutso kandi zari zimaze imyaka myinshi ku isoko. Iyo rero igice cy'uruganda n'ubundi gikora ibyo bicuruzwa gihagaritswe, umusaruro urahagarara. Iyo umusaruro uhagaze, amafaranga uruganda rwakoraga muri icyo gicuruzwa nayo arahagarara, ndetse umusaruro w'uruganda muri rusange uragabanuka. Muri make ibi ngibi bigiye kugira ingaruka mu bigendanye n'ubukungu bwa Sina Gerard ubwe, kuko inzoga ni kimwe mu bintu byamwinjirizaga akayabo. Kandi ikibazo ntabwo ari amafaranga gusa, ahubwo hari isoko nanone rizatakara.
abacuruzi bazarusha n'ubundi kugira amakenga ku bicuruzwa bye, kuri produzi w'abacuruzi bazatangira n'ubundi kuzikemanga, kuko niba yatangiye gukorwaho iperereza kandi akaba adakora inzoga gusa na biriya binyobwa akora birimo agashya n'ibindi bitandukanye, nabyo mu by'ukuri iperereza rigomba gukorwa kuko n'ubundi bikorwa n'uruganda rumwe. Rero mu by'ukuri uko nguko niko byifashe ku bigendanye na Sina Gerard. Nanone rero kuba umwe mu bakozi ba Enterprise Urwibutso warushinzwe umusaruro w'ibinyobwa bisembuye yarafashwe, nanone ni kimwe mu bintu byatumye ikibazo cya Sina kirushaho mu by'ukuri gukomera cyane. Uyu mukozi ntabwo yari umuntu udafite aho huriye n'umusaruro w'inzoga, yari afite inshingano mu gice cyakoraga ibinyobwa bisembuye by'akarusho. Niyo mpamvu rero ikibazo gikurikira ari ukumenya niba ibibazo byagaragaye mu musaruro byari iby'umukozi ku giti cye cyangwa se niba hari abandi bantu bagize uruhare mu byabaye. Kandi ahangaha niho iperereza rya RIB n'ubundi rifite akazi gakomeye cyane ko kugenzura. RIB rero yavuze ko abantu yafashe bakurikiranyweho ibyaha bine birimo guha umuntu ikintu gishobora n'ubundi kwica ubuzima, guhimba cyangwa gukoresha inyandiko mpimbano, kunyereza umutungo no kwigomeka ku buyobozi. Ibi bivuze ko n'ubundi iperereza ritareba gusa niba hari ibinyobwa bitujuje ubuziranenge byakozwe, ahubwo rireba kandi nanone uburyo ibyo bikorwa byabaye, abantu babigizemo uruhare n'inshingano za buri muntu wese. None Sina Gerard mu by'ukuri ubundi amategeko amureba mu buhe buryo? Mu by'ukuri hari abantu bashobora guhita bibaza bati niba umukozi wa Sina Gerard yafashwe, Nyir'Uruganda nawe sagomba gufatwa? Mu by'ukuri ntabwo ibyo ngibyo byahita byemezwa muri ubwo buryo nk'uko nabikubwiye, kuko mu mategeko umuntu abazwa uruhare rwe ku giti cye. Ni ukuvuga ko kuba umuntu yari Nyir'Uruganda bidahita bivuga ko ari we wakoze buri kosa ryabereye muri urwo ruganda. Niyo mpamvu n'ubundi habaho amasezerano. Iyi ngingo rero niyo n'ubundi igiye kutuganisha ku bigendanye n'icyo amategeko ateganya kuri iyi ngingo. Iyi ngingo niyo igiye kutugeza ku bihano n'ubundi bishobora guhabwa aba bantu. Ni ibihe bihano mu by'ukuri bishobora guhabwa Sina Gerard, umukozi we n'abandi bose bakurikiranyweho ibi byose mu gihe amategeko n'ubundi yaba abagonze? Iyi ngingo reka tuyigarukeho. Rero mu by'ukuri nk'uko inyandiko z'amategeko zibigaragaza, reka aka kantu tukagarukeho. Icyo wamenya ni uko iyo bimenyekanye ko ibyo binyobwa bitujuje ubuziranenge byateje uburwayi bukomeye cyangwa se bikaviramo umuntu urupfu, icyaha gishobora guhinduka ubwicanyi butaturutse ku gushaka, bitaturutse ku bushake. Iyo rero icyo cyaha n'ubundi ugihamijwe uhabwa igifungo kitari munsi y'imyaka 5. Ahangaha nubyitiranye, iyo bimenyekanye ko ibyo binyobwa bitujuje ubuziranenge byateje uburwayi bukomeye cyangwa se bikaviramo umuntu urupfu, icyaha gishobora guhinduka ubwicanyi butaturutse ku bushake, ugahabwa igihano kitari munsi y'imyaka 5, ariko nanone gishobora gushyirwa ku gihano cy'imyaka 3. Gusa reka amahirwe menshi nuko ubona igihano cy'imyaka 5. Ariko nanone umuntu wese uhamijwe n'urukiko guhunika cyangwa se kugurisha ibintu bihumanye cyangwa bitujuje ubuziranenge, nanone bishobora gushyira ubuzima bw'abantu mu kaga. Icyo gihe rero ahanishwa igifungo gishobora none guhera ku mezi make kugeza ku myaka 2 cyangwa se 3. Iyo nta muntu wahasize ubuzima, igihano ntabwo kiba kiremereye cyane. Ariko nanone aho bikomerera cyane ni ku kigendanye n'ihazabu cyangwa se amande. Ingingo z'amategeko ziteganya amande y'amafaranga y'u Rwanda ashobora guhera kuri miliyoni 1 kugeza kuri miliyoni 5 z'amafaranga y'u Rwanda ku muntu cyangwa se uruganda rwafashwe. Ariko nanone mu gihe uruganda rwawe rwakoreraga mu bwihisho rutagendera ku mategeko y'igihugu ndetse rukoresha ibyangombwa bitujuje ibyangombwa utahawe n'amategeko y'u Rwanda, wenda nko kuba ibicuruzwa byawe ubicuruza biriho S mark ya fake, nanone se ibicuruzwa byawe bikaba
uburyo byakorwagamo atari bwo buryo werekanye igihe wasabaga ibyangombwa nko kongera ubukana bw'ibinyobwa byawe, icyo gihe mu by'ukuri ucibwa amande yihariye kandi yo ku rwego rwo hejuru ishobora no kugera kuri miliyoni za 50. Rero niba RIB izasanga amakosa yarakozwe n'abakozi bari bashinzwe umusaruro kandi nta kimenyetso kigaragaza uruhare rwa Sina Gerard, ntabwo kuba ari Nyir'Uruganda byonyine mu by'ukuri byabihagije kugira ngo akurikiranyweho ibyo byaha. Muri icyo gihe rero ikibazo cy'amategeko cyaba kijyanye n'abantu iperereza ryagaragajeho uruhare. Muri make amasezerano ashobora kuzagonga aba bakozi ba Sina Gerard, birangire Sina Gerard atagize ibihano ahura nabyo ku bigendanye n'ubundi n'iyi ngingo. None nubwo nanone hari ikibazo bamwe bari kwibaza bati kuki ubundi iki kibazo giteje akaga mu bucuruzi bwa Sina Gerard. Reka iyi ngingo tuyigarukeho ari nako tugana ku musozo. Nubwo n'ubundi ikibazo cy'amategeko ari ingenzi, hari ikindi Sina Gerard agomba mu by'ukuri guhangana nacyo. Ni igihombo n'ubundi gishobora guterwa no guhagarika inzoga, akarusha rimaze n'ubundi imyaka myinshi ku isoko kandi inzoga ziri mu bikorwa byinjizaga amafaranga menshi cyane muri Enterprise Urwibutso. Nkuko n'ubundi nabikubwiye, igihombo Sina Gerard kuri ubu ngubu arimo no guhangana n'igihombo agiye guhura nacyo mu madepa atandukanye yari afite mu gihugu n'ibindi byinshi bitandukanye. Gusa ariko nitwavuga ngo yakoreraga ku nguzanyo, ariko niba wenda ari umuntu usanzwe uhuye n'iki kibazo, ibihombo ahura nabyo ntabwo biba byoroshye habe na gato. Ariko ndakeka iby'ingenzi mu by'ukuri twabigarutseho ku bigendanye n'iki kibazo, ndakeka twabigarutseho kandi mu buryo bwumvikana cyane. Icyo tugomba n'ubundi guhanga amaso ni ikigendanye niba izindi nganda ziwe ahanini zikora ibinyobwa nazo zishobora kugerwaho n'ubundi n'ingingo z'amategeko bikamugiraho ingaruka. Mu gihe rero ibyo ngibyo bitabayeho, azakomeza akore ariko nanone adakora inzoga.